Guhinga arabikora, uzi guhinga arabikora. Njyewe narabikoze. Cyokora Njyewe murakoze. narabikoze. Murakoze. Ndabizi. Murakoze rwose. Murakoze cyane. Murakoze. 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 Hano hari umwe mu bangavu dufite hano arambwiye ngo agiye kwandika injumbure muri Google, ngo hiyizira ngo ingurube. Urumva ko dufite Anyway, ibibazo. ndabona Mujye ndabona mutuba ndabona Hano Dr. impamvu Dr. Merari mujye mutuba yabisobanuye impamvu sandi Dr. umuntu Merari utazazana yanditse ingwe ngo mu mvuge Ada, uzi impamvu se Dr. uzi Merari impamvu ari uko yanditse ngo bimeze? Ni ukubera ko muri hari za text, urabona muri Google ishakisha ahantu hari amagambo runaka, ikayafata, ikayikurura, ikayazana. En fait, ubundi abantu batunze ingurube bazoherezaga mu njumbure, justement mu murima bakuyemo ibijumba. Noneho turiya duto boherezagamo ingurube, aho kugira ngo bazigaburire ubundi buryo, izo ngurube zikagenda zigatoragura turiya tujumba duto duto twasigaye, voilà, zikaba zirariye. Dore ko n'ubundi ibijumba ari ibiryo by'ingurube Ubujumba cyane. Ibijumba ni ibiryo by'ingurube. Bon, attention, n'abantu turabirya twese. Ndetse ingurube Oya, ingurube turiya si turabikunda omnivore. Ariko Byose ni Mutaba, Karame. iyo bavuze, iyo baciye umugani mu Kinyarwanda uvuga ngo icyizere kiraza amasinde, ubwo bavuze ngo iki? Buretse ndashakisha, ndakubwira. Ndumva Icyizere mbizi. kiraza amasinde ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ngo tufate wenda nk'umuntu yakwemereye imbuto, sibyo? Ukaguma utegereje wizeye ngo azayiguha, amasinde akagera ahakarara nyine, like Kiraza, oui. akongera Nibyo. akameramo Nibyo. ibyatsi. Kuraza, c'est juste, c'est très juste. Kireraza. Nibyo. Oh. Yego. Shakira, uzongere umbeshye imyaka, Non, uzongere uzongere ubeshye ngungana na Sandi. Umva, Reka urakoze. Reka. Mutaba. Reka nongereho akantu. Urakoze rwose, Reka mubyeyi. nongereho akantu. Burya reka, ntabwo rero titre nari nayibonye ngo twige Ikinyarwanda, ntabyo nari nabonye. Reka rero aha ngaha twongereho. Icyizere kiraza amasinde, donc amasinde twabonye ariyo none ubu umurima wamezemo ibyatsi. Niyo mpamvu habaho kubagara umurima waraye, imyaka yaraye, baragenda bakayibagara. Kubagara, uzi icyo ari cyo? Ni iki? Ni sky, kubagara, uzi icyo ari cyo? Kubagara Kubagara. turabizi. Abantu Aya bashobora kuba mazina, aya batabizi mazina ni uyu witwa nsobanura. Minyati, uyu witwa Minyati n'uyu witwa Ese, nibo bashobora kuba batazi kubagara. Ariko Nimubasobanurire Bakingabo, nyine. kubera ko numvise ari urungano. Nimubasobanurire uko ari. Ko tugize intuzamani, ubu ninde utazi kubagara ko? Wenda ntabizi. Kuba arabizi. Kubagara. Kubagara. Ndabizi. Urabizi. Kubagara, kubagara Niki? ni Niki? Reka uguhinga twumve. ni Hmm? uguhinga Ni kugira ute? mu murima urimo ibishyimbo nyine bikirimo, ukuramo ibintu nyine byameze, ibyatsi nyine byamezemo. Reka tubyite ibyonnyi. Ni uko si ngombwa ibishyimbo, imyaka yose wahinze uba ugomba nyine kuyitaho. Kuyibagarira. Ugakuramo Urabizi. ibyonnyi, Kuyibagarira, ugakuramo ugakuramo ibindi ibyonnyi. byatsi biri kumeramo. Baguhereza Biri 9%. Ni ukubibagarira. None dore ahantu urebe ubonera ko Ikinyarwanda cyacu kiri mu kangaratete. Ushobora kumva abantu bakundana, bya bindi twebwe bo muri iyi myaka twita guteretana, bwana Mutabazi, ugasanga ashoboye kuvuga ngo kubagarira urukundo, ariko wamubaza kubagara atazi ibyo ari byo. Ariko rero abo ngabo babivuga gutyo, okay, reka no kwihara ijambo ubwo ndahari ndaturika. Hari undi muntu ubaza. Aya mahirwe aboneka rimwe mu buzima, mwa bantu mwe, kubona aboneka gakeya kuri iyi mihanda, kubona abantu nk'aba ngaba. Tunashimire na Dr. Merari uri kudufasha muri comment. Urumva ngewe nize akantu k'injumbure, nari nzi ko ahantu hose havuye imyaka haba hitwa mu njumbure. Serious, ndakize kandi mwari muzi ko mbaruta. Wabonye se, wabonye havuye amasaka uburyo bahita? Wumva ukuntu Ikinyarwanda cyacu bigoye no Kanze kukimenya. mbaze. Hari. Ninde utazi intabire sandi? Sorry. Sandi Sandi kirajijishije. Kubagara man, kubagara nabo ngabo Ni ukuri. barakabije. Yambaye ariko Oya si oya si oya si abana ugukabya, baba ntibabizi bakuze. Ntibabizi. Ni ugukabya, hari igihe baba batabizi. Nibyo. Hanyuma Ariko cyakoze ibintu Shuga nawe amenye, nubwo yavuze ngo ni utuntu ngo baba bakuramo ngo mu bishyimbo. Erega Shuga ni indushyi uretse ko kuba yiga, kuba yarize kuri za Riviera muri vacances baramwoherezaga i Rwamagana akajya gufasha nyirakuru. Arabigaragaje kabisa. Biriya hari ibyo ngibyo bivuze mu kanya ngo byo gutereta, sasa nibyo wavuze ngo kubagarira ngo urukundo, sasa. Ariko se ubundi gutereta ni ijambo ry'Ikinyarwanda, bwana Mutabani? Aze gutereta se ryaba Ikinyarwanda gute? N'Igifaransa nta naho bihuriye ubwabyo. En fait, urisobanuye mu traiter mu Gifaransa, traiter mu Gifaransa ni igitutsi, urumva ni igitutsi, ni igitutsi ubwabyo ni igitutsi. None se Dukoresha rero gutereta mu Kinyarwanda tugenekereje ubwo byaba nk'iki bisanzwe by'abahungu n'abakobwa? Oya, si ukugenekereza, ijambo rikoreshwa ubundi ijambo nyaryo ni ukureshya, kureshya umukobwa, kureshya. Igihe cyiza. Iryo ni ryo jambo rikoreshwa, ni ryo jambo ryagakwiye gukoreshwa. Naho rero gukoresha ngo kumutereta, traiter mu Gifaransa ni uguhindura ikintu ubwacyo, ikintu uko cyari kiri ugihindura kikaba ikindi. Voilà. Mutaba. Karame. Hari ibintu bajya bakora ukabona nyine nko mu gishanga harimo imifuka nyine irimo amasaka yarahindutse umukara, amazi arimo aratemba nyine havamo ibintu byirabura. Biriya bintu ni ibiki? Amasaka ari mu mifuka. Babishyize mu mazi nyine. Ni ukwinika. Ni gute se ariya masaka ahinduka umukara kuriya nyine? Kubera ko iyo ni ukubora. Bivuze ngo abantu banywa Abantu ikigage binika baba kugira ngo banywa ibintu oya, amasaka urayinika iminsi runaka akabora, agatangira kugira ku agasa n'aho agiye kumera. Baranavuga ngo amasaka yameze cyangwa se cyangwa ibigori byameze. Iyo byatangiye kumera, hatangiye kuzana impeke gatoya, bayavanamo noneho bakayanika. Ni ukuvuga ko iyo yatangiye kumera, ni ukuvuga ko isukari babaye nyinshi, isukari munuza iba yatangiye kuba nyinshi, bakayavanamo, bakayakamura, sorry, bakayanika akuma, noneho rero bakayasya. Ubwo niyo processus ikurikira, bakayasya n'ibikurikira bigakurikira. No biriya ni ukwinika. Umva ukuntu Shuga arimo arabyita ngo kubora. Ariko se Shuga, ubundi se kubora, ubundi ikivuguto, unywa ikivuguto, no se ikivuguto si amata aba yapfuye, niba ari uko twabyita? Ntabwo ikivuguto gipfa. Ntabwo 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 kiba cyapfuye. Oya. Inshyushyu. Ikivuguto Inshyushyu. bashyiramo nyine amacatalyst, ariko Nkaho nyine kiba cyapfuye, ubivuze mu mvugo nyine ijya kumera nk'iyo ngiyo. Oya, none se ikivuguto ntibarinda kugihindura mana? Hari ubwo uzumva amata nyine yavuze bisanzwe, usa nayo wahita uvuga ngo yabaye ikivuguto. Amata yavuze bisanzwe ni ukuvuga iki?